meze neza ndashima Imana mwebwe sahubwo natwe tumeze neza akuru muyamereye nabe eh urumva ni hasi hejuru abantu abari muri kuvuga bitonde ariko gore ya gamu zikiza cyari irabwe ati muvuga ariko twe amafaranga turayaba twe tuvugisha amafaranga muzatu muzavuga ikindi ariko twebwe muzabicagagurira ariko twabibahaye amafaranga nugeza amafaranga bundi abanyirayo bakagenda ko bayakoresha yego Meze neza cyane muri Gorilla Games. Muri Gorilla Games tumeze neza turi kwitegura Premier League, turi kwitegura ibintu byinshi, utuntu turi kwijyanya. Turi gukora umuteguro udasanzwe, turi kwijyanya utuntu kutundi ariko no by'umwihariko tuje gukora icy'abanyarwanda ramaze iminsi batubaza ese ibihembo by'umwaka mwatangaje guhera mu kwa gatandatu guhera mwatangira guhemba umwaka ushize mu kwa 12 mupfa mugaragaza ko mufitanye imikoranire cyangwa muri gukorana bya hafi na Rwanda Premier League ese ibihembo by'umwaka bigeze twagiye tubazwa ibibazo byinshi twagiye tubisubiza twarahembye buri umukiri mu kategori zose buri kwezi mwagiye mubibona byagenze neza kandi binafasha abakinnyi byafashije abakinnyi byazamuye competition mu bakinnyi byazamuye ko amakipe yacu amwe namwe amenyekana abakinnyi batari bazwi bamwe na bamwe baragaragara mu kibuga barigaragaza baratsinda no haza kubaho agafaranga bakakabona agafaranga turagatanga haza kubaho ko tugomba guhemba umukinnyi w'umwaka ni igikorwa cyariteganyije mu kwezi kwa gatandatu ariko murabyuka yuko cyahuriranye n'ikindi gikorwa cyari giyari nyamukuru kubyo tutari kuvanga ikabite utari kuvanga inkuru ebyiri zishyushye mu rwanda cyari kintu cyari cyo gutaha stade amahoro umuhuro mu mahoro umuhuro mu mahoro twahaye rera gaciro kirya gikorwa bivuga ko igikorwa cyacu tugisubika tukimura ku itariki 9 z'ukwa 8 ibikorwa byagiye binyuranyuranamo nabyo bikomeye byashobora byatumaga iki gikorwa kitaha havuyemo umuhuro mu mahoro habaho amatora akira ni igihe abanyarwanda twese twagombaga guhugira mu matora nyuma y'amatora habaye yuko noneho twisuganya kugira ngo cya gikorwa twari twarateguye igihe kinini tugikore kugira ngo abanyarwanda atazavuga ngo twavuze ibintu ntitwakora ntibyaba igihe niki rero kugira ngo turebe abakinnyi bitwaye neza kurusha abandi umwaka wose abatoza bahize abandi umwaka wose iyo mvuze umwaka n'umwaka w'imikino 2023-2024 aho hiyongeremo n'izindi kategori abanesha batari bamenyereye harimo nk'ikiganiro cyiza cya siporo cy'umwaka umunyamakuru mwiza w'umwaka haba mu bagabo ndetse no mu bagore n'izindi kategori zagiye ziyongeramo cyangwa ibinyamakuru byandika byita cyane kuri shampiyona yacu yo mu Rwanda rero igikorwa cyacu cyagarutse ni kuri uyu wa gatanu ku itariki 9 aha tutarinjira ku gikorwa nyirizina mwara cyari cyasubitswe hanyuma nko kwa rubikomojeho ese amatora yarakomeje yarahagaze ubu abatsinze byahagarariye aho bimeze gute ibijyanye no guhitamo uko tuzamenya abatsinze mbere y'uko igikorwa gisubikwa cyari cyari gifite amatora yari yatangiye ku mbuga nkoranyambaga twari twamaze gushyira hanze abahatanira biriya bihembo byose n'amavideo yabo igitego cyiza cy'umwaka byose twari twabikoze urebye icyari gisigaye ni igikorwa nyamukuru no cyo guhemba icyo rero nicyo cyabaye nk'igisubikwa ariko ibindi bikorwa byose byari byarangiye ibikorwa byo gutora igihe byari biteganyijwe kurangiriraho nibyo giye cyabyarangiriyeho dufunga amatora ku mbuga nkoranyambaga nduvuga ngo amanota twabaze nayo igihe twabitangarije ko amatora atangiye ku mbuga nkoranyambaga n'igihe yarangirije nyuma yaho ayo matora cyangwa ayo manota ibyavuye muri ayo matora twarabibitse kugira ngo aribyo tuzagenderaho duto twemeza abatsinze nakereza ko uko mwagiteguraga igihe cyari kubera kikaza kukomwa mu nkokora na kiriya gikorwa cy'umuhuro mu mahoro cyari kibaye hashize wenda igihe gitoya munakura n'ibindi bikorwa bitandukanye byo guhemba ubu ntekereza ko mwabonye umwanya uhagije wo kugitegura wo kukinoza ku buryo gishobora kuzaba gifite uburemere butandukanye n'ubwo cyari kuba gifite kirya gihe giteye gite muri rusange wenda kuri uyu wa gatanu noneho ni igikorwa kizaba kidasanzwe ni igikorwa by'umwihariko urebye intego yacu twari dufite Gorilla Games dukora mu bufatanye na Rwanda Premier League muri ibihembo bya Rwanda Premier League Awards
nuko twe twifuzaga kugira ngo twereke abakinnyi abatoza amakipe mu Rwanda yuko ibyo bakora uretse ko badushimisha nk'abafana ariko noneho tubihana agaciro agaciro mu buryo kugira ngo no tubashimire nuko uvuga ngo rero ni igikorwa twafashe umwanya uhagije turagitegura ku buryo bunonotse kandi harimo ingeri zigiye zitandukanye zagiye zidufasha kugira ngo igikorwa kigende neza nizeye neza yuko abanyarwanda bazagikurikirana kwa gatanu bazabona ko ari ibintu byafashe umwanya bakabitegura bakabishyiraho umutima ndetse ikindi ukabona yuko hari icyo biri kongera hari icyo bizazana impinduka muri shampiyona igiye gutangira ubu ngubu tuzabonamo impinduka zidasanzwe kubera ko abakinnyi abatoza amakipe muri rusange azarushaho gukora cyane kugira ngo ajye asoza umwaka cyangwa asoze sezo y'iyo mikino ahagaze neza igikorwa cyo guhemba abakinnyi bitwaye neza mu nzego zitandukanye ubundi cyajyaga kibera hano live mbona nkone rwose abantu babikurikirana kirabera hehe ese kizatangira gutegurana duhaganye gahunda muri rusange uko giteye ubu ngo kuri inchuro kiraho kuri uyu wa gatanu uko twabivuze ku tariki 9 zaba ari saa 12 n'igice z'umugoroba bizaba iri live kuri RBA ndetse na KC2 ndetse ni habanyarwanda bazabikurikiranira live outside duhemba ibyiciro bigiye bitandukanye ibyo twari dusanzwe duhemba ndetse n'ibindi byagiye byiyongeramo ariko ku byumwihari twahisemo amasaha meza abantu bavuye mu kazi batuje ndetse tubishyira kuri RBA cyangwa RTV ndetse na KC2 bizaba biri live abantu bazabibona neza ku buryo n'igikorwa kizaba kigenda neza niho bizabera saa 12 n'igice z'umugoroba hari abandi bantu se bazaba bahari apari y'aba bantu bazahembwa n'abanyamakuru hari abandi bantu bazaba bahari abantu bazaba bahari n'abantu bose bafite ubutumire nuvuga ngo abafite ubutumire ndetse n'abahataniye ibihembo n'abatsinze tuzagenda tugaragaza abantu bose ko bazaba bahari ariko by'umwihariko abantu bagiye bahabwa ubutumire kubera yuko hari abantu bifuje yuko wenda twajya tubishyira nko kuri stade habayeho nk'umukino runaka tugakora kuri stade nabyo ni ibitekerezo byiza gusa kuri iyi nshuro nta hagariho bizabera kuri RBA ndetse na KC tuzabinyuraho ari live aho abantu bazabibona kandi nabwo bizaba bisa neza cyane ubwo rero ni igikorwa cya Gorilla Games ifatanyije na Rwanda Premier League cyo guhemba abitwaye neza muri sezo ya 2023-2024 birumvikana hanafungurwa sezo ya 2024-2025 ese harya ubwo bufatanye buzakomeza ku buryo n'ubundi shampiyona y'umwaka utaha nabwo bya bihembo bizakomeza mu rwego rwo gukomeza ku boostinga shampiyona ayo ni amakuru tuzatangaza nyuma ibijyanye no gukomeza gukora cyangwa ibijyanye na gahunda zacu dufite nyuma y'iki tuzagenda tuzibamenyesha uko zagenda zishyirwa mu bikorwa ubwo twizere ko rwose abantu turi bubone ibirori by'akataraboneka bahize abandi bagahembwa Shafi zashyiremo agakoti rwose ngo sabire Valeri ka invitation bakubuhari niba umutoza w'umwaka ucyegukana ninde umukinnyi w'umwana Valeri yagenda atakansigiraho n'abakinnyi mamwara wababwiye ko bazaza bambaye kugira ngo nabo batazaza yambariye ibintu biri aho ngaho ntabwo waza gufata igihembo cy'umwaka wambaye ibikabutura biri aho ngaho hariho dress code 7 ntabwo mbivuze ibyo ari byose abantu bazaba bambaye neza ku rwego bumva yuko basa neza kubw'ikirori bajemo umuntu ugiye gufata igihembo ntabwo twavuga ngo twashyizeho dress code imeze gutya gusa nzi neza yuko ni abantu b'abasirimu bose ni abantu bazi ko baje gufata ibihembo ngaruka cyo ku mwaka byaba byose ntabwo wazambaye nk'umuntu wiriwe mu rugo ariko bizaba ari ibintu bisa neza n'abantu bazaba byitabira bazaba basa neza ikindi ni ukugira ngo abanyarwanda mbashishikarize bazabikurikirane live kuri RBA ndetse na KC2 saa 12 n'igice tuzadutangiye barebe abakinnyi bitoreye abatoza bitoreye abanyamakuru bahisemo ibiganiro bya siporo bibanyura bihitiyemo barebe ibyegukana ibihembo ndetse banduwe na comment zabo ese barabona igikorwa cyaragenze gute umwaka wose kuva twatangira gukorana na Rwanda Premier League baduhe n'ibitekerezo by'ibyo bifuza ko twakongeramo cyangwa twahindura
Valeri urakoze rero ubwo mukomeze munatwerera amafaranga za jackpot ziracyahari turayarya rwose turayabarya no muri za Olympique Olympique amafaranga ari kuribwa ameze neza abanda kumeje gutsindira amafaranga mu buryo bwose bugiye butandukanye no kuvuga ngo rero turagenda tubahishurira utundi tuntu dushya twinshi tugiye kuza shampiyona zaje nazo zose tuzagenda tubigarukaho tubana nawe muri busesenguzi butandukanye n'imikino cyane rero murakoze cyane ubutumwa bw'uwitwa Andre ntinyurwa kuri YouTube yacu ati Valeri ndakwemera gusobanura pe ngo bisobanura neza murakoze cyane.